Mama, kuko numva nshatse kurongora, ndetse tugataha nkajya kukurongora ntabikinisha. Ah, umva aho ubera umugabo w'imbwa. Byo kumvira n'ubundi bisanzwe byiza. Nanjye nsanzwe mbizi. Se wikufuranga ndahari. Ako se mama, nawe umva mubaze, ahubwo umva mubaze. Ese ntabwo wambaza uri gukora? Oya, reka mbanze nkubaze ubundi ko mperuka nkubwira ngo tugurishe hari ahantu kuva hariya kugera ku ntuze, bigeze he? Bigeze he? N'ubu ntabwo urabyumva. Njye nakubwiye ngo aha ntabwo nshaka ko tuhagurisha. Sinzi impamvu wa mugabo ukomeje kumatiriza. Ibintu byose ko mbikubwira nkabona urabyanze, hari na kimwe wowe wakuye iwanyu? Nuko mba mbona nta nyungu biri buvemo. Ntabwo nakubwiye ko ushaka ko tworora ingurube se, ngo ingurube zibwagura ibibwana byinshi cyane, ngo umuntu agakuramo amafaranga, kandi buriya ni nacyo kintu dushaka kubona amafaranga, tukazayarya tukananirwa. Njye ntabwo nyandya ingurube. Nese wowe ninde ukubwiye ngo uyirye, ko tuzazigurisha? Umva, iwacu turi abasilamu, nakuze turi abasilamu. Ntabwo nshaka ko iyi sambu yororerwamo ingurube, haramu. None se umva nkubaze. Iki se? Umwana wanjye bigeze he umubwira ko akwiye kuva mu ishuri? Wese nta muntu ufite wazabimwibwira. Ariko si wowe kumumubwira ko ari wowe muba muri kumwe igihe cyose, njye mba nibereye None ku kabari. njye nijye ushaka kumubwira ibyo? Nyine mubwira Ni ave wowe ushaka kubimubwira, nawe bimubwira rivemo. Njye narakubwiye. Oya, nabyamama neza. None nakubwiye ngo umwana ni uwawe, umufite uburenganzira, ubimwibwire. Njye nkurusha umunwa? Ariko noneho twabyumvikanye. Urusha ururimi. Twabyumvikanyeho ku buryo noneho utazatera itiku ngo umwana namukuye mu ishuri, warabyemeye. Noneho ukazibeshya ukarimukuramo, ni njye nawe. Harya ngo ntabwo nzi gutera ingumi? Ntiwe nzagukubita. Ese njya nkubaza, njye nkubaza ikibazo, njye nzajya nkubwira ikintu kiri buvemo n'inyungu kuva hariya kugera hano kuri tuwarete, ntabwo nakubwiye ko? Mva, nakubwiye ngo njye mama neza, iyo mvuze ngo ikintu ntigishoboka, ubwo ntigishoboka. Ntabwo ushobora kukinyinjizamo njye nagishaka, impossible we. Uriya mwana rero, uri kumva neza? Iki se? Uriya mwana akwiye kuva mu ishuri akaza akajya kumfasha kurangurura urumogi, uri kumva? Niba wanze ko havaho, ave mu ishuri amfashe gucuruza urumogi na kanyanga. Noneho ibaze niba tubona amafaranga angana kuriya ari jye jyenyine, noneho ibaze umwana nawe arimo. Erega uriya mwana njye mba mbona n'ubundi itabi ryaramwishe nubwo atarinywa. Harya nigeze nkubwira ko urimo? Nawe bwabikubwiye, nabikubwiye. Waravuze ngo abagabo b'imbwa mu Rwanda, wari uzi ko muri iki gihugu batakibamo, ngo ariko barimo. Nabikubwiye ryari? Wowe ubushize Njyewe ntabwo ubushize turi mbyibuka. ku faranga. Ntabwo mbyibuka nimba ntabikubwiye, ariko ubwo ndabikwibwiriye, uri imbwa. Ni gute ushobora gufata umwana w'imyaka ingahe, utaruzuza n'imyaka wenda 20, ngo umujye kumushyira muri ibyo binazi byawe? Bikore kuko ni wowe wabitangiye, umenye ngo uzanabisoza gute. Ntabwo nshaka umwana wanjye ngo ujye kumushyira muri ibyo bintu bitamufitiye n'agaciro. Ejo se nimba bamufata bakamufunga, nibwo uzabyishimira? Nyine umva wowe nkubwire, ntabwo njyewe, ntabwo uriya mwana nakubwiye ngo njyewe bazajya bamufata bamufunge, bitenze nshaka amafaranga yo kumufunguza, siko nakubwiye? Erega reka nkubwire noneho. Igihe wakorese ntayaha ufite. Emera. Miliyoni zimwe, ebyiri se, eshatu se, basi kamvuge n'100,000. Mama ne. Mama ne, mama neza sha nawe. Umva nkubaza akantu, waretse tukagurisha hariya hantu koko, hano hantu koko wowe nituhagurisha amafaranga azavamo, sibyo? Njye nzanaguha uyabike, tujye tujya gukora umushinga, wowe amafaranga ari wowe waturutse. Umva nkubwire papa neza, winsakuriza, winsakuriza. Si ubwa mbere ugurishije isambu, si n'ubwa kabiri, si n'ubwa gatatu. Ubu si inyungu wakuyemo mu mafaranga, mu masambu yose wagurishije, iri he? Ni kadasiteri twubatse, ni konoshi, ni imara, ni iyihe twubatse? Ni uko impamvu nanakwemera nazijyana nabyemera, ni uko niyo ugurisha noneho ariyo nsigaranye, niyo imahi, niyo inunze. Ubu se uri kumva nasigaranye? None reka nkwereke ibi bishyimbo birimo, reka tubigurishe kuko Oya, wita inyuma y'ubusa. Ibyo byose uri kumbwira Guhera uyu turi kubivuganira ahangaha, nta na kimwe nashyira mu bwonko bwanjye. Guhera uyu munsi rero, Wiki se? niba wanze ko tuhagurisha, niba wanze ko neza ava mu ishuri, amafaranga yo ku ishuri ujye uyamutangira, noneho nzongera gutanga. None ni gute njyaho nk'umuntu Ok, reka w'umugabo? nkubwire, nanjye aho kugira umwana wanjye ajya muri ibyo binazi byawe bidafite agaciro n'umumaro, ahubwo bivamo urupfu. Umva, reka nkubwire, nayamutangira nkajya nihiringa nihiringa, umwana wanjye akiga. Nzongere mufate watwaye ibirayi byanjye iwanyu, nzahita nkwereka. Ntabwo ari Noneho ngombwa. wamfataga mbijyanye mu rugo, noneho ubu ugiye kumfata, noneho njya kubigurisha nshaka minerval y'umwana. So ni ibintu byumvikana. Kumama ni kubona nagushaka. Ese reka nkubaze, kumva ko Tutagurisha ahantu ngo dukemure ikibazo dufite, urumva? Nta kibazo, ariko njye mfite. Ariko njye Umva, ndagifite, mfite sinshonje. umushinga. Umva, imyenda ndawigurira, umva, ikanzu yanjye ntirasaza ngo mfite ikibazo. Reka nkubwize ukuri rero, nta kibazo na kimwe mfite. Rero ibyo byawe bidafitemo inyungu nakuramo n'ikintu na kimwe, natakuramo n'igitenge cy'10,000, nta nyungu bimfitiye njye. Niyo mpamvu nta na kimwe nakwemerera gukora. Ufira vuba rero, ufira vuba, bino bishyimbo birangira. Nawe unama. Umva, nakubwiye ngo wankandamije igihe kinini, ubu ninjye nawe turi kumwe. Uzamura induru, nzamura agafuni mpita nkumena. Unama. None umva nkubwire, njya kunkora ndagusekwa. Ndavuze ngo ufira, kandi aha hantu noneho dutahe twasoje, kuko nta kintu wenda kujya gukora mu rugo no guteka, ndatekera rimwe na nijoro. Hari umugabo dufitanye gahunda ko duhurira ku kabari, akaza kureba hariya akahagura. Hey. Siko nari namubwiye. Hey! Nese si wowe wanze ko tubyumvikanaho? Umva, winkaragira ubwonko, wibuvana aho buri muri control burimo ngo ubujyane mu yindi. Njye nakubwiye ko ibi bintu byo kugurisha isambu ntibirimo. Ufira umurima wanjye vuba, ahubwo tunatahe nyine, ntabwo naremewe kujya nirirwa. None umva nkubwire. Bike se? Nagushatse udasuzugura, ariko utangiye kunyereka agasuzuguro. Nuko nawe ukanyereka, uzabaze. Nta kintu na kimwe umugore adakora ataragikuye ku mugabo we. Kuki njya gusinda ntujye gusinda? Nuko mba mbona nyine ari uguta ubwenge, aho uba wagiye guta ubwenge we. Ufira vuba. Nawe ufira gusa, ukaba iki gihe bapfa. Noneho ukomeza uhagarara umpagarikiye kunyobora uko wishakiye nkaho nari umugabo wawe. Ariko mana yanjye, umva indurubo wateye kuva hariya kugeza hariya hirya, kuza gutya naganjye wahibagariye, none nkuzanye ngo umfashe gusoza kano kantu. Nawe itiku. Nyine nawe kuza kuhamagara nuko wari uzi ko harimo inyungu y'ukuri bufata ibirayi byanjye ukabijyana iwanyu. Yuko Iyo hataza kuba harimo ibirayi uri bubijyane iwanyu, wari kuhaza wenyine. Noneho umva, ngiye kujya mbigurisha toni tuyeza, mpita umukiriya. Noneho nzagufate Ahita ayijyana, nzagufate wabijyanye. Mpite nkuramo. Mpite nkwereka ukuntu. Umwana wanjye yagiye no kwiga boarding, noneho ngiye kujya mbigurisha, noneho n'igitanda ntacyo uzabona. Hari umunsi nzagutogosa ubwonko. Njyewe mama neza, uzabikore wowe, uzabikore mwereke. Ese aha ngaha uri kwasigirana? Ubu noneho aho bigeze, ubu nshatse nahagarara, ahasigaye ukahakora ukahasoza. Uhagaze nkande, uhagaze nkande wowe Mama neza kiwe niso kitumvikana. Mama neza, umugore mwiza w'igishongore, ariko se kankwaza ikibazo? Ubu wararebye, njyewe mama neza, umugore mwiza w'igishongore n'ubukaka, ubona nkwiriwe ubona turakwiranye, turaberanye? Iyo wirebye ubona tuberanye? Ni ukuvuga ngo mbane nawe kubw'impuhwe noneho? Kubw'inyungu, shushu. Inyungu, ni ukuvuga ngo wowe. Iki se ni iki tutumvikanamo aho ngaho? Ntabwo twabyaranye? Nakubwiye ngo kora dutahe ibyo dutahe, cyangwa Muri iki? nitahira hakiri kare, utangire umusakurize ngo twajyanye, ngo ndangije ngo mvuye ngo isaha zitageze. Ngatsimbuka, tsimbuka turebe. Hakuzi ko abagabo bo muri iyi minsi musigaye mwiyumva. Ariko ubu uzajya uvuga amagambo angana gutya, nka neza atungutse arakumva ibigambo uri kwivugisha ngo wabigenza gute? Azave ku ishuri asange wowe ndi guhanganira nawe mu rutoki. Fira vuba se. Kwanza ujye guhera kano kanya umenye ko ndi umugabo. Uzi ko umfata nka musaza wawe njyewe? Umugabo. Njye ngufata nk'iki? Nyine umfata wowe uba ubona ndi musaza wawe, yego. Wose ubona ndi mushiki wawe? Niba uri umugore ufira rero. Nawe niba uri umugabo ufira. Sindi gukora se, si wari kunsakuriza? Oh, fira sha. Sindi gukora, si wari Nakubwiye ngo aha hantu hasigaye nshaka ubu nahagarara nk'ewe, nawe ibisigaye ahasigaye. Ariko umbwira gute ko nakufira nkava nkagera ruguru iriya? Ni gute se wowe ujya umenya ko ufite n'umugore mwiza ahubwo w'igitangaza? Reba guturuka hariya hirya kugeza hariya, ninde wakoze? Nakubwiye ngo nawe nuko wari uzi Umva, ko uri narakubwiye ngo ntabwo njye nzaza nkore nirirwa nunuka nunara, nindangiza wowe uzugurisha byonyine gusa utazi imvune zabyo. Ndavuze ngo ufira aha hantu hose noneho, ahubwo ubu nshaka nanataha. Ahubwo nta bitonore birabonekamo, ko ku kabari numvishe babishaka. Ku kabari hari umuntu numvishe ushaka ibitonore, ndebera neza. Ni wa mugabo Umva. w'imbwa. Umva, ako w'imbwa, imbwa ni bene wanyu. Umva, nzabikubwira igihe cyose nzaza numva mu kanwa kawe havuyemo ikintu kidafite umumaro, ibitonore ngo ugiye kugurisha, ese ngira ngo nkeneye kurya? Ariko kugurisha, ngurishije ntabwo mbona 500 nkakuzanira 100 ry'umunyu. Ijana ry'umunyu, andi 400 abayagiye. Andi 400 se? Ngende mfata amafaranga yose noneho, mbese bampereza inoti ya 500, nerure 500 yose nyakuzanira. Ntabwo niba naguhaye ijana ry'umunyu, hari ikindi cyagisigaye? Mbega umugabo! Ntabwo uzi ugafata dodo ugatogosa mukarisha ubugari. Mva nkubwire wa mugabo, uri ingegera. Umugabo niba abonye n'ijana agomba kurizanira umugore we. None se ubu Mama ne, mama ne, mama ne, mama ne, warambwiye ngo sinkanywe itabi, umva. Wambwiye ngo sinkanywe, ngo njye nywe inzoga gusa, ngo sinkanywe itabi. Bwayisaze wisararanga. Icya mbere ni uko ndi bubone uyu murima ushojwe tugataha. Namaye inka. Nta kindi njye kuri njye nifuza. Gira vuba kandi. Ahubwo uzi ubu wabaye wigize isatura, wowe usigaye. Wongeraho inkotsa we. Gasopo. Gasopo nawe. Ese ufira dutahe. Mama ne. Mama nawe yirega mwene we washatse umugabo, ntabwo azi imiruho noneho nsigaye nirirwamo. None nutabikora ntabwo uri umugore? Urabuzwa n'iki kubikora kandi ari cyo cyakuzanye ubundi? Se njyewe ufira. Ufira nawe. Mama ne, ndakwiyamye. Nawe ndakwiyamye, ariko uzi ko narakubwiye ngo ni igihe kinini. Mama ne, utazatuma njyewe. Papa ne, nanjye utazatuma nshaka kukubahuka. Njye mba mbona nzishakira undi Nanjye mugore. mba mbona nzashaka undi mugabo. Uyu munsi nzaza nanyweye, nkaza nizaniye nini indaya, njye ntundarire mu Hari nzu. umunsi nanjye uzaza ugasanga nanjye najyanye n'ikindi kigabo muri hoteli. Ako mama ne, ukora iki Ariko nyuma? papa ne, nanjye reka nkubwire, wese ko waba ushaka kunca inyuma. Reba ni waneye gripe se, nzaho wayikuye? Hoya, nzaho wayikuye. Mama ne, umva nkubwize ukuri. Uzarankunda nguteye gripe, nzagutera na sida, kuko njye ntabwo umugore nkawe w'igicucu watangira kujya umbwira amagambo. Uretse na sida nzayigutera, nta nubwo ari nayo yonyine, nushaka nzakuzanira n'imitezi. Noneho nzongere kumva uvuga ngo urashaka kunyurira hejuru nta gakingirizo ufite, cyangwa njye nzagusasire kuri sima, noneho hariho ujya urara, njye ndare ku gitanda nsinzire neza. Njyewe ngo nkoresha gaki? Kitumvisha ni iki? Ku mugore nishakiye njyewe warasaze. Umva. Abanza warayinzaniye pe. God have mercy upon us. Fera vuba. Uzajya unzanaho ibintu by'amagambo menshi cyane kandi nzakubaka mu Ndavuze ngo ufira, njye ndashaka kwitahira, ntabwo nzaza nza mu rukera ngo nahe izuba ryarenze. Aha ngaha n'ubundi dore ino sura, urabona n'ibi byatsi bitashize wenda. None se wabuze ahandi wimukira? Si kuki wifata nk'intuye? Ako se mama ne, ngomba ndeba umurima wose nkabona hariya hari ahantu ko nta bishyimbo biriyo, ntiwabona warabiteye wanciye inyuma ibi bishyimbo, nawe nzabona ibyo ngurisha aho. Vuga ngo nabitaye, ahubwo naguciye imbere. Ariko mana we sha. Ese urunamuka ibiki? Ariko se Ufira jya utunuka utunake ngo ni ufire indasi. Ufira vuba, hano hantu ni wowe ugomba gutaha wahasura. Njye nakoreye buri namenye nihuringe mu gitondo nza gukora nkataha umugoroba, sinzi ko nakiryamira saa sita, sinzi ko nakiregereza ikirenge ngo niruhukire. Ishwida imwada ugiye kuzanyica, do umwada ugiye kuzanyica. Umva, nudakora ubireke gusa. Icyo nzi cyo ni uko hano hantu hari butahe, turi butahe harangiye, kandi njye ntabwo nongera gukora. Nyine turataha harangiye, wowe murakora iki? Hari ikintu uri gukora? Nakubwiye ngo sindi bwongere gukora. Nyine murakora iki Noneho ku buryo ndi bwongere no kunama. Abaturanyi babizi ko mbanye n'umugore gutya koko? Ibyo shaje ntubibwire mama wawe. Aho abaturanyi nzababwire, njye nzarure mbabwize ukuri, mbabwire ukuntu mbanye n'umugore wanjye koko, kandi njye nzagusubiza iwanyu. Ahubwo uraho utarabibabwira, inje usubiza mu rugo se wahanywe se wahanywe utareba, ntabwo harebaga, wahanywe atari mu rugo, uzansubiza se unsubiza hehe? Kumba nawe uheze aho ngaho, fata ujye kwifubira. Mama ne, mama ne. Ndakubwiye ngo papa ne we, ngwino twufire hano hari ibyatsi. Sikumva ndeba wihamishijwe ahantu hamwe, hera aho ngaho ugeze. Iyo we kuba ko wabonye ko ngukunda, usigaye nkoresha icyo ushaka. Ni uruhe rukundo se? Ruriya rukundo se ntabwo naguhaye neza. Ariko. Wagiye ureka gutuma nsekana ubugome we. Muhaye gasopo, ndavuze gufira. Cyokoza kamufasha ndebe ko nakwitahira, kuko ndabona ngiye kwirirwa kuraramo hano nyene no kwirira. Kamufasha kuko ndabona ngiye kuhirirwa pe. Ese kuki umbangamira? Ariko kuki umbangamira? Uributse sha iki? Mama ni ko numva nshatse kurongora, ndetse tugataha nkajya kukurongora ntabikinisha. Umva aho ubera umugabo w'imbwa. Wapa TV show, ahe oye gongwiji. Wapa TV show, umuriro. Wapa TV show, bone wabo, ahe oye go, bone wabo.